Urumva nk'umuntu iyo yaje, hari umuntu umwe wigeze aza kuri Twitter akoresha terme, arangije aravuga ngo: "Ariko ngo mujya mubona iyi ndaya ukuntu yigize?" Avuga wowe? Ndamubwira nti: "Ntabwo wibeshye, kuko njye nawe twahuriye ku isoko twigurisha." Ayiwe. Uhirwe n'iki ko ndiyo atarajyayo se? Si reka twigire aho. Ni ukuvuga ngo ntabwo uwo muntu, ntabwo ikibazo yagize ari inkuru navuze. Wenda iyo aza akavuga ku nkuru navuze. Ariko urumva niba yanangiza asanga ndi indaya ari bwo buryo bwo gutuma nceceka inkuru navuze kuko adashaka kuzumva, ntacyo bitwaye. Iyi namwe ntabwo wibeshye cyane, si we twari twahuye ubushize, ukabona umukiriya imbere yanjye? Buriya warahansize, genda mubura ndataha. Niyo mpamvu n'ubu wowe ukizi ngo nanjye ndacyariyo. Usuye usanze ntahari, ugira ngo nabonye umukiriya, kumbe wowe wagiye kwigurisha bwa kabiri natashye ko genda mubuze. Ngayo. Ni ukuvuga ngo abantu dukore débat, ariko twigisha aba bantu babyo icya.